Wakoze iki? Nahise mukubita isuka. Wayikubise he? Mu mutwe. Hanyuma umwana? Nawe ni uko. Nawe wakubise mu mutwe? Eh. TV na Radio One, turi mu kagari ka Bujuju, ni mu murenge wa Muyumbu, mu karere ka Rwamagana, kuri uyu wa kabiri tariki ya 24 ukwezi kwa gatatu umwaka w'2026. Kuri ibi biro by'akagari haberaga imanza ebyiri. Ni imanza ubushinjacyaha buregamo uwitwa Karamage Jean Claude wari utuye mu mudugudu wa Yerusalemu muri aka kagari ka Bujuju, aho akekwaho kwica umugore we ndetse n'umwana we w'imyaka 3 mu gitondo cya tariki ya 12 n'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka w'2026. Nibwo umurambo wa Nyirasengimana Ana Maria ndetse n'umwana we w'umukobwa w'imyaka 3, Niyo Gisubizo Delphine, basanzwe mu ishyamba riri mu mudugudu wa Yerusalemu muri aka kagari ka Bujuju. Imbere y'inteko iburanisha, Karamage Jean Claude yabajijwe niba icyaha akekwaho ndetse icyaha aregwa n'ubushinjacyaha acyemera. Imbere y'urukiko, urukiko rukakubaza niba icyaha ubushinjacyaha bumaze gusobanura ko wakoze ucyemera cyangwa se ugihakana. Ndacyemera. Nagikoze bitewe n'amakimbirane nagiranaga n'umugore. Ayo mafaranga nayo nayamuhaye ambwiye ko, ubwo namusabye ko yajya ataha kare. Yari amafaranga angahe? Yari 500,000, ariko nyuma yaho naje kumwakamo 100,000. Ayo mafaranga yaragumye arayanyima, arayabika, ambwira ko atazayampa, ahubwo ko adateganya no kubana nanjye, ko ngomba kuva muri urwo rugo nkareba iyo njya. Bambwira ko igituma ngomba kuva muri iyo nzu ari impamvu z'uko afite ikibazo y'uko yabyaye undi umwana, kandi nkaba nzi neza ko yamubyaye ahandi, tutazabana neza. We niko yambwiraga. Utinze ku cyaguteye, ntabwo uri kuvuga uburyo wakoze icyaha. Kugeza ubu ntabwo urabivuga. Uburyo nabikoze birihuta cyane, biroroshye. Ibyo dushaka. Ubwo kuri uwo mugoroba naramuhamagaye, ambwira ko atari buyazane. Ubwo njyewe nahise ngenda njya kumuzana nk'uko nari nsanzwe njya kumuzana. Byari igihe ki? Nagiye nka saa 1:30. Zaryari? Za nimugoroba. Naragiye, ndagenda, nza njya ku ivi. Ku ivi mpageze ndamutegereza, arambwira ko ari buze saa 4. Njya kuzana isuka ahantu nari narabikije isuka. Isuka? Hari ahantu ku ivi nari narabikije isuka. Isuka? Yego, nari narijyanye ahantu njya kubumba amatafari, nyibitsayo. Ubwo yambwiye ngo niko ngo nkutera icyuma cya gihe urabyibuka? Ndabyibuka. Wakoze iki? Nahise mukubita isuka. Wayikubise he? Mu mutwe. Hanyuma umwana? Nawe ni uko. Nawe wakubise mu mutwe? Eh. Urangije kubakubita isuka mu mutwe, wakoze iki? Nicaye aho ngaho. Wabashyize he? Eh? Imibiri yabo wayishyize he? Nayigumye iruhande, ntabwo nahavuye. Ubushinjacyaha bwamusabiye ko yahabwa igihano cya burundu kitagabanyije, kubera ko ngo uyu mugambi yawucuze ndetse agacura umugambi wo kwica abantu babiri ku bushake, nubwo impamvu atanga ubushinjacyaha buvuga ko nta mpamvu n'imwe ishobora kubaho ituma umuntu yakica undi. Umugore wemeye kuva iwabo akaza gufatanya nawe kubaka urugo, kubaka umuryango, umugore wamufashije mu nshingano zose, akamusasira, akamusegura, agatinyuka akamuvutsa ubuzima, biteye agahinda. Karamage Yohani Claude afunguwe burundu, bera isomo Abanyamuyumbu, Abanyarwamagana, ab'intara y'Iburasirazuba n'ab'igihugu cyacu cy'u Rwanda ko kizira kikaziririzwa kwica, kuvutsa umuntu, ariko kuvutsa ubuzima umwana wabyaye n'umugore washatse biragatsindwa. Karamage Jean Claude ntiyahakanye icyaha aregwa, ahubwo yaboneyeho gusaba imbabazi umuryango nyarwanda. Gusa asaba urukiko ko rubirebanye ubushishozi rwamudohorera, kuko ngo yabitewe n'umujinya ndetse n'uburakari yaterwaga no kuba ngo uwo mwana muto witwa Niyo Gisubizo Delphine, umugore yari yaramubyaranye n'undi mugabo, kabone n'ubwo bari barabyaranye undi mwana mukuru. Uravuga iki ku gihano ubushinjacyaha bugusabiye? Ndambanza gusaba imbabazi umuryango nyarwanda. Narakosheje, umujinya wanteye ibyo ntagombaga gukora. Urukiko kandi rwisumbuye rwa Ngoma kuri uyu wa kabiri nabwo rwaburanishaga urubanza ruregwamo Nyirahabiyaremye Agnes ndetse na Mugenzi Joseph. Abangaba bakekwaho. Kugira uruhare mu rupfu rw'umusaza witwa Habufite Jean Pierre. Ni icyaha cyabaye tariki 31 ukwezi kwa mbere umwaka w'2026, bibera mu mudugudu wa Gishaka, ni muri aka kagari ka Bujyujyu, by'umwihariko muri uyu murenge wa Muyumbu. Mu iburana, Nyirahabiyaremye Agnes aburana yemera icyaha ndetse agasaba imbabazi, ariko akavuga ko ngo yagitewe n'ubusinzi ndetse ngo nuko yari yanyoye inzoga, agavuga ko ngo atari yabigambiriye. Dusanzwe tubana, yampaga akazi nkajya gukorayo, akampemba ngataha, nta kindi. Nshingiye kuko najyaga mu kabari kunywa nkataha nkerewe. Gusa uko urukiko rwamubazaga uburyo yateye icyuma, ndetse akaza kwemera ko ngo icyuma bicishije uyu musaza Yohani Petero bakiguze amafaranga 500, ndetse abigiriwemo inama n'uyu musaza Mugenzi Joseph, bakagura iki cyuma, bakakigura amafaranga 500. Nibwo twahise dusubira inyuma, duca mu yindi nzira ruguru turajyana. Nibwo twari turi mu muhanda, duhura n'umusaza witwa Munyengabe aducaho. Twari turi kubivuga dutambika, nibwo twahise duhindura inzira, duca ruguru mu muhanda wa leta, aribwo turi kubiganiraho. Nibwo yambwiraga ati: "Nutaha se buriya ntibiraba ikibazo?" Nibwo namubwiraga nti: "Ikibazo ntabwo cyabura." Nibwo rero yamperekezaga angeza haruguru y'urugo. Nibwo twaguze icyuma ahantu bita kwa Murokore, icyuma cya 500. Icyo cyuma amafaranga wakiguze yavuye hehe? Yari yampaye amafaranga 500. Nibwo rero nagiye ndakigura ahantu bacuruza iduka kwa Murokore. Nibwo natashye, ngeze mu rugo nibwo nasanze umugabo ari kumwe n'abana bari kurya ku meza. Nibwo natambukaga njya hirya mu gikari. Mutuze. Natambukaga njya hirya mu gikari, ndicara. Bari bamaze kurya rero, nibwo bansanze aho nicaye, barambaza ngo: "Uvuye hehe?" Nibwo rero twahise ndwana n'umutware, duhita turwana, biba gutyo. Nayo icyo cyuma nibwo nari ngifite, nahise nyimutera. Gusa bigeze kuri uyu musaza Mugenzi Joseph, we yahakanye ibyaha, avuga ko ubushinjacyaha bukwiye kugaragaza ibimenyetso bigaragaza ko yagize uruhare muri iyicwa ry'uyu musaza Jean Pierre, cyane ko we ngo nta mugambi yigeze agirana, ndetse ngo nta n'ubushuti bwihariye yari afitanye n'uyu mugore Agnes. Akagaragaza neza ibimenyetso bifatika ko twacuze uwo mugambi, atagendeye ku magambo gusa. Umushinjacyaha ibimenyetso wamubajije nabibasabye mumaze ibimenyetso bifatika, nayo bigaragara ko ibimenyetso bifatika bibuze. Ubushinjacyaha bwasabiye Nyirahabiyaremye Agnes igifungo cya burundu kitagabanyije, ni mu gihe mugenzi w'ubushinjacyaha bukaba bwamusabiye ko yafungwa imyaka 25 kubwo kuba icyitso muri iki cyaha cy'ubwicanyi cyakorewe Habufite Jean Pierre ku itariki 31 ukwezi kwa mbere w'umwaka w'2026. Bamusabira gufungwa burundu. Iburanisha ryanzuwe umucamanza avuga ko urukiko ruzasoma urubanza ku itariki ya 27 uku kwezi kwa gatatu uyu mwaka w'2026, ndetse izi manza zombi zikazasomerwa mu ruhame nk'uko zaburanishirijwe mu ruhame hano mu kagari ka Bujyujyu, mu murenge wa Muyumbu, akarere ka Rwamagana. Njye nitwa Jean Baptiste Nkuru Nziza, TV1 mu karere ka Rwamagana.